Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Ukunze radio nyinde basubuje muri kubwira musabye Imana Gaspar. Tukwa gatano ku tariki ya 14 z'ukwezi kwa kane muri 2023. Ndabasuhuje ndagira ngo ngaruke ku iki cyumweru cy'icyunamo kirangiye mu Rwanda cyashozwe ejo ku tariki ya 16 z'ukwezi kwa kane. Kikaba cyarasorejwe rero hariya mu rwibutso ruri kuri kwirebero, kikaba cyarashojwe na Dr. François Xavier Karinda utegeka urwego rwa Sena mu Rwanda. Iki kimwe cy'icyunamo cyabaye mu dushya twinshi, niyo mpamvu nshaka kubigaruka ngo ngibereke, kuko rimwe na rimwe iyo umuntu atakurikiye ngo asesengure ntabwo abibona. Reka rero mbereke udushya nabonye twabaye muri iki cyumweru kirangiye cy'icyunamo. Agashya ka mbere nuko u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika urabona hakirimo urunturuntu rukomeye cyane byaragaragaye muri iki gihe cy'icyunamo. Muzi ko icyunamo kigitangira Leta y'u Rwanda ibinyujije muri kiriya kinyamakuru igihe yongeye kwikoma Leta Zunze Ubumwe z'Amerika ivuga ko idakoresha ijambo genocide yakorewe Abatutsi. Ntabwo ari byo gusa, n'ubu ngubu icyunamo kirangira usanga n'ubundi Leta y'u Rwanda yongeye iragaruka yongera yerekana ko Leta Zunze Ubumwe z'Amerika isa naho ititaye byo kwibuka, ikaba yongeye kubyerekana n'ubundi ibinyujije mu kinyamakuru igihe, ndetse ibinyujije no ku ntumwa ikora mu biro bya Perezida Kagame ishinzwe itumanaho. Ibyo ngibyo ndabibereka mu kanya, ariko ntabwo ari byo gusa, habayemo n'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa nawo. Usanga nubwo Ubufaransa bwashushe n'ubuheka impyisi nk'uko njye mbabwira bugakora iyo bwabaga bya bindi njye mvuga nti uhongera umwanzi amara inka mu nzu, usanga naho mu mubano warwo hakirimo urunturuntu. Uretse rero ibyo ngibyo by'imibano y'ibyo bihugu yongeye kugaragara ko idafashe hari kirimo urunturuntu rw'urumamo, hari n'ibindi byabayemo byinshi nabyo ndabisesengura mbibereke mu kanya. Reka dutangire. Icyunamo kigitangira, iki kinyamakuru igihe cyafashe cyanditse inyandiko ifite umutwe ugira uti urwishe yanka ruracyayirimo, mu butumwa bwo kwibuka Blinken yongeye gukoresha imvugo itera benshi kwibaza. Ngira ngo ibi ntabwo mbitindaho nabigarutse mu makuru y'icyumweru bereka ko bavuze ko Blinken yavuze ko abantu bose bongeye gushumangira ko Abanyamerika bakomeje kuvuga ko abantu bose bapfuye ko kwibuka bigomba kwibukwa, agomba kwibukwa abantu bose. Icyo nicyo cyateye ingorane zikomeye cyane urwo cyunamo kigitangira ku itariki ya 7 y'uko kwezi. Ntabwo byateye kabiri icyunamo kigiye kurangira n'ubwo ku itariki ya 11. Iki kinyamakuru gihe cyabaye umuzindaro wa Leta cyaranditse ngo u Rwanda rwongeye guhaga sopo The New York Times yarwubahutse mu cyunamo. Aha ngaha naho The New York Times ni ikinyamakuru cy'Abanyamerika, murumva ko baravuga ko wabwubahutse mu cyunamo. Aha ngaha rero The New York Times rero yatangaje inyandiko y'umunyamerika witwa Anya Sundaran, akaba ari umunyamakuru wabaye mu Rwanda mu rwego rw'ubufatanye rwa Amerika n'u Rwanda, aje cyane cyane kwigisha abanyamakuru. Inyandiko rero mu The New York Times ni inyandiko ikakaye cyane. Muri iyo nyandiko The New York Times yatangajwe nyine ku itariki ya 11 z'uku kwezi, Anya Sundaran aravuga ati n'umwe Perezida Kagame n'umwe mu banyagitugu bahutaza abantu brutal, ati kandi nyamara n'umwe mu nshuti z'ibihugu by'Uburayi na Amerika. Murabona nyine ko yanditse n'uyu nguyu Anya Sundaran. Anya Sundaran muri uko nabwiye ni umunyamakuru ndetse n'umwanditsi w'ibitabo. Iyi nyandiko ye ayitangira n'amagambo akakaye cyane, kuko aravuga ati Kagame asa naho yabaye ikimata ku butegetsi, atakaba ari umuntu utamenye uwo ari we. Ataravuga ati akiba perezida, yabaye perezida hashize hafi imyaka irenga 20, aravuga ati yaragiye ahindura itegeko nshinga yiha arishyiraho imyaka n'imyaka ku buryo ritagira iherezo, hanyuma aravuga ati yaragiye afunga urubuga rw'abanyamakuru n'urwo batavuga rumwe nawe, abanyamakuru benshi barahunga abandi arabica, ndetse n'abantu batavuga rumwe nabe abenshi abashyize mu munyururu abandi arabica bakajya basanga bapfuye. Aravuga ati igihugu cye
yakigize nk'akarima ke acura ufundi bufundi na buhoro avuga rero ibintu byinshi avuga ko Kagame ari inshuti y'Uburayi ndetse harimo nabira bya FIFA uriya mupira mpuzamahanga w'amaguru muziko baherutseyo ndetse n'urundi rubuga rw'umpuzamahanga rwa basket muri Amerika ndetse na basket yo muri Afurika mbese aravuga ko na za fondasiyo za Bill Gates nazo avugana nazo ko bamutumira muri ruriya rugaga mpuzamahanga rwerekeye ubukungu ku isi World Economic Forum mbese avuga ko muri bavuga ko hari inshuti y'ibi bihugu byose bikomeye arabitindaho ariko akerekana nyine ko ari umunyagitugu ni ibintu rero birebire cyane iyi nyandiko uwayishaka yazayisoma yayisanga rero muri The New York Times iyi nyandiko rero imaze gusohoka nyine niho kiriya kinyamakuru igihe cyavuze ko harimo ibintu by'agasuzuguro nibwo nyine iki kinyamakuru cyongeye kwandika ngo u Rwanda rwa hegasupu The New York Times yarwubahutse mu cyunamo nibyo narabwira iki kinyamakuru cyarabyanditse nubwo kiba cyandikira Leta y'u Rwanda ariko bisa naho byafashe indi ntera kubera ko uyu Stephanie Nyumbayire ni ushinzwe itangazamakuru muri presidence kwa Perezida Kagame Nyumbayire waravuga ati Stephanie Nyumbayire waravuga ati abacitse ku icumu kuba dufite akababaro tukaba turimo dushaka gufatana mu mugongo tubabajwe nuko iki kinyamakuru New York Times ahubwo kivuga ko abo bacitse ku icumu rya genocide aribo bayiteye ndetse bakaba badakora ibihagije kugira ngo bakaba batarakoze ibihagije kugira ngo ihagarare aravuga rero ati kugira ngo tuvuge ibintu uko biri ngo ni Stephanie Nyumbayire ukomeza muri tweet ye ati abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi nibo batumye baho ndetse barayishyigikira n'ubu ngubu turacyababona basa naho bashaka kuyifubya ndetse n'ubu ngubu bakaba barimo bayandikaho aravuga ati rero wowe Anjang Sandram ati ngwino muri yo club ati niyo club urimo y'abahakana n'abashaka gufubya genocide akavuga ati ingabo za FPR nizo zahagaritse genocide ati nta wundi n'umwe wigeze ayihagarika aravuga ati bihabanye nibyo ikinyamakuru New York Times kiyemera ati nyamara twebwe umugambi wacu ibyo tugamije nuko abanyaburayi ntabwo aribo bazatwereka ibyo tugomba gukora ati abanyafurika ntabwo dukeneye umuntu uturandata umuntu usa naho atwereka ibyo dukora ati nitwe tugomba kwigena ibintu twebwe abaturage ibyo dukora tukabikora tubishyize mu bikorwa atari inyandiko za ziriya mbese avuga izo ngizo za Niasandurane hanyuma akavuga ati aho twavuye hatweretse ko hazaza hacu ni twebwe tugomba kuherekana nta wundi ugomba kutwereka ibyo tugomba gukora n'uko tugomba kubaho atayi ayo ni amagambo ya Perezida Kagame rero ni wa munyamakuru Niasandurane wanditse iriya nkuru ni ifoto y'ikinyamakuru igihe nkuko nababwiye rero akaba ari umuntu w'umuhinde ariko wize za kaminuza muri Amerika n'umuntu wize cyane ubungubu rero akaba aba muri Amerika ni munyamakuru ntabwo ari byo gusa kubera ko igihe nanone cyo ku itariki ya 16 ni ukuvuga ejo cyongeye kwandika ko Amerika yongeye gusonga abanyarwanda yitwaje filime yagize Rusesabagina igitangaza ibi ngibi biturutse kuko ambasadeur wa Amerika muri Lesotho ngo yatumiye abantu kuza kureba filime ya Rusesabagina murumva nyine rero akavuga ati muri gihe cyo kwibuka ntabwo byumvikana ukuntu ari abanyamerika bongeye kugarura iyi filime ya Rusesabagina iki kinyamakuru igihe kirandika ngo ambasaderi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Lesotho yakoze abanyarwanda mu nkovu ivuga ko igiye kwerekana filime yitwa Hotel Rwanda isingiza Paul Rusesabagina nk'intwari iranarenga yanga kuvuga ko mu Rwanda ari abatutsi bishwe muri genocide ibintu byawe nabwiye wigitangira nyine ko abanyamerika batakibisubiramo cyane uyu munyamakuru aravuga ngo hano ngo ibyo bijo kandi ngo ni mu gihe kandi u Rwanda rumaze igihe runenga uburyo Amerika yinangiye mu gukoresha imvugo iboneye ya genocide yakorewe abatutsi ngo n'ubu mu itangazo rya ambasade ya leta ya ambasade ya Lesotho ambasade y'abanyamerika muri Lesotho ngo nta na hamwe havugwamo ko ibyabaye mu Rwanda ari genocide yakorewe abatutsi ahubwo bayise genocide yo mu Rwanda nibyo nabwiye rero ko ikibazo kigikomeye iyo tweet ya ambasadeur ni iyingiyi aravuga ati ambasadeur wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aratumira rero aba masiru ni rero umujyi mukuru wa Lesotho ati muzaze turebe filime Hotel Rwanda
ati kwa gatanu kitari cya 14 yaho tuzarabira filime ya Hotel Rwanda ati vuga uburyo rusese bagina yabaye intwari agakiza abantu 1200 muri genocide yabaye mu Rwanda nahangaha nyine murabona ko avuga kwa Rwanda ni genocide hanyuma akavuga ati ariko ni mureke twimakaza amahoro ndetse turwanye n'urwango murumva aho ruzingi ahangaha rero nabonye kuri za murandasi ahantu henshi bavuga batari ko nyamara uriya mwambasaderi nubwo agiye kwerekanira filime muramurenganya babibukije ko iriya filime igisohoka mu Rwanda hose barayerekanye ndetse na Perezida Kagame yagiye kuyireba banayerekana no mu gihugu hose mu Rwanda icyo gihe bavuga ko Rusesa bagina ari intwari byahindutse rero kuva Rusesa bagina bamutumiye kujya mu Rwanda aranga cyane cyane ko icyo gihe yashakaga bashaka kumushyira mu kibaba cyabo ariko abereka ko we atakigikiye ubutegetsi bw'igitugu nibwo natangiye kujya gukushinga umutwe wa politike naho ngaho ikibazo cyatangiye kugira ngo iriya filime bayiharane bavuge ko Rusesa bagina atakijije abantu nk'uko bivugwa nyuma ya Amerika rero usanga ibinyamakuru byo mu Rwanda bisa nanone naho byibasiye Ubufaransa kubera ko babona ngo butakoze ibihagije ibyo nabyo ni ibintu byagaragaye muri iki cyumweru cy'icyunamo reka nabyo mbibereke mu makuru nashoboye gutohoza ibi nabyo tubibona muri inkuru y'ikinyamakuru igihe nababwiye ko iki kinyamakuru ari cyo gisa naho ngo ari umuzindaro wa leta cyaranditse rero ku itariki ya 10 kiravuga ngo abafaransa 12 bacitse ubutabera ku ruhande rwabo muri genocide yakorewe abatutsi murumva ko basa n'abasubiye inyuma ubwo president Macron yavuze ati ni mukore raporo mwerekane ko nta cy'ubufaransa bwakoze ko rwose icyakora dushaka umwana mwiza n'u Rwanda byarabaye rero muri buku ibyo bise raporo de Claire ko baje akayizana i Kigali akayimurikira Kagame ndetse n'u Rwanda rugakoresha indi raporo yitwa raporo mezo nabyo bakabisohorera icyarimwe yakozwe n'abanyamerika noneho baravuga bati ibintu bisubiye mu buryo ariko ntabwo birasubira mu buryo kuko iki kibazo cy'abafaransa bagize uruhare muri genocide nicyo bashakaga kugira ngo base n'abagihamba kitazagaruka ibuzima none murabona ko basa n'abakigarura bakerekana Mitterrand muramubona ari kumwe na Perezida Habyarimana ibi bintu byo kwikoma abafaransa rusanga basa n'abari bateguye murabona ko hari indi nyandiko yaje mu kinyamakuru cyitwa Bondi Blog aho bavuga ngo genocide y'abatutsi ngo iby'ubufaransa bwakoze ntabwo bihagije yanditswe n'umuntu witwa Miguel Shema n'umunyarwanda ugomba kuba mu Faransa arasubiramo nka biri igihe cyavuze murabona ni ibintu nyine byari byarapanzwe bavuga bati abafaransa nabo tuzabakanyaga wende bagiye kubakura andi mafaranga kuko ntabwo byumvikana impamvu babigarutseho muri iki cyumweru cy'icyunamo aravuga ngo kushura ku itariki ya 7 aho bibuka kushura 29 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ngo baravuga ngo umwanditsi wacu Miguel Shema aragaruka kuri ayo mahano ndetse n'ibibeshyo n'ibindi bitari ukuri ngo ubutegetsi bw'Ubufaransa bwavuze ku ruhare rwabo muri genocide icyo nshaka kuvuga ni iki icyo nshaka kuvuga mu kuri uyu mwana w'u Rwanda n'Ubufaransa nawo urabona ko ibintu bisa n'ibyasubira ukuri muzi ko vuba aha ngaha hari agahararo hagati ya François Mitterrand hagati ya Perezida Macron na Emmanuel Macron na Perezida Kagame ndetse n'inzego z'ubutasi muri buka ko nigeze kubwira ko zigeze gusinya amasezerano asa naho ari ubufatanye ariko burya ni nk'uko nababwiye ntabwo bagenzwa na kamwe bagomba kubavuga bati reka dufatanye ture ko hari ibindi twabonamo hagati y'umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa cyangwa se mu byo Perezida Mitterrand yakoze biragaragara rero ko ntabwo ni bya bindi ngo nguguhishe ko kwanze ngo umuhisha kubizi nibyo bakoze rero kuvuga ko u Rwanda ntabwo rwigeze ruva ku izima nubwo Ubufaransa bwaketse ko ibintu byasubiye mu buryo ntabwo ariko bimeze kandi izi nyandiko zirabigaragaza kandi buriya n'ibindi bizakurikiraho bizabigaragaza uko bigaragara rero niyo bavuga bati Ubufaransa ibyo bwakoze ntibuhagije bagiye kongera kubakanyaga bavuga bati nimwongere mu mukora ibindi ibyo bazakora bindi ni biki nkeka ko bakomeje kuvuga ikibazo cy'impozamarira bagomba kuba bazavuga bati abafaransa nimutore budget buri mwaka mujye muduha akantu kagaragara
Injindi nkuru yasakaye nuko mu rugomero rwa Gashaka aho ngaho ngo ni mukarange hariya muri Zakayonza ngo hatorogwemwe imirambo hagati ya 45 na 50 iyo mirambo rero ngo ikaba usanga ari mirambo mishya nubwo hari umunyamakuru wavuze ngo ni mirambo ngo y'abantu bishwe muri genocide yo mu 1994 ariko abantu bose baravuga ko iyo mirambo idashobora kuba ikiri mizima nkuko bayitoraguyemo ko ari mirambo yavuba hanga abantu benshi rero nkuko tubibona kuri murandasi ibyo bavuze baravuga ko iyo mirambo ari abantu bagiye bazimira bakagenda babica ubu ngo bakaba ari bo bajugunye hariya muri ruya rugomero amashusho ari kuri murandasi arerekana icyo kiyaga nkuko tubibona kuri urubuga rwa Chaste Gahunde murabona icyo kiyaga ni iki ngiki nicyo rero ngo batoraguye muri ya mirambo 45 kugeza kuri 50 muri mu kagari ka Rugenda bari abantu bari baza ibi bintu nta nketi ntaki ndetse n'abategetsi urabona basa naho ikibazo batakitayeho kandi ari ikibazo gikomeye cyane kuko murumva mirambo 50 yaturaguye hariya ninde wayijyanyemo babyagenze bite ni ibintu rero by'agahuma munwa mu Rwanda abantu bakomeje gushira indi nkuru iri kuri murandasi naho umuririmbyi Byumvuhore umuhanzi Byumvuhore yavuze ati ati mwabana mwe ibya Rayon Sports mwe bizana muri genocide iyo nyandiko yabivugaga ahereye kuri iyi nkuru y'ikinyamakuru igihe ikinyamakuru gihe rero cyari cyatangaje ngo ko Habyarimana Juvenal yashatse gukoresha Rayon Sports mu mugambi wa genocide ikamubera ibamba murumva ko ni ibintu nyine bitari byo n'igihe icyo gihe Rayon Sports yari yatsinze Habyarimana arayakira ku irebero yari yatsinze imwe muri amakipe muri Afurika noneho icyo gihe yaravuze ati nanjye nakiraga umupira ariko urabona kubiheraho bagashaka kuvuga ngo ngo yashatse gukoresha Rayon Sports ngo kugira ngo mu mugambi wa genocide Byumvuhore ntabwo yabyihanganiye yanditse inyandiko niyingiyi iri ku rukuta rwe aravuga ngo none se Rayon Sports ibije mwite aravuga ati aba bana turabizi ko mu byo babwiwe harimo ibibeshyo byinshi ariko kuba nabo bashyira akabaraga mu kugoreka amateka nkana bari kwitegurira ibihe bibi bizaza ngo ndi kwibaza ngo tubihorere bakomeze banyumekane cyangwa tubakebure gakeye arashyiraho rero inyariko nababwiye nyine ivuga ngo Habyarimana Juvenal yashatse gukoresha Rayon Sports mu mugambi wa genocide Byumvuhore rero murumva yahisemo gukebura aba bana kuko arabwira ati yemwe mwabana mwe nimuvane Rayon Sports ndetse n'andi makipe muri ibi bya genocide arabwira ati mu makipe y'umupira ntaho twarigeze twumva amacakubiri kwari uguhatana no guhindura indangamuntu y'amazina y'abanyamahanga iyo muri za mukungwa na za etenzeri ariko nta tegura tsemba ryarimo ibi ni mu byigize hirya nyamuneka kuko ni mu bwanyu biri gusenya inyandiko ni ndende ariko hari nkanga havuga ati atuvugisha ukuri yanavuga ko ari we wenyine aravuga Habyarimana atari we wenyine rukumbi mu Rwanda wari ufite ubushobozi bwo gupfukirana cyangwa gupfubiranya umujinya w'abahutu b'intagondwa mu gifaransa avuga ngo nosuri kiyapi ekiyavere isi a kontonere la kolere de hutu de lo promi oktobre 1990 ngo avuga nyine ngo ni we wenyine washoboye gukumira intagondwa z'abahutu ngo bari biteguye kwica abatutsi buri gihe cyose inyenzi inkotanyi zagabaga ibitero mu Rwanda we rero rwose ntabwo abica impande aravuga ati iyo Habyarimana abatarapfuye nta genocide yashoboraga kuba mu Rwanda oya ntayo uzababwira ibitandukanye n'ibi azaba ababeshye kandi abikora nkana murumva rero inyandiko ni ndende abajya kuri Facebook muzayire maze rero bese abakunzi ba radio inkingi no ngiye kubashimira ko mudukurikira muri benshi reka ndekera ha mu cyunamo habaye mu bintu byinshi buriya wenda hari n'ibindi tuzagenda tubagezaho buhoro buhoro tuzajya tubibona ngaho rero muramuke kuko iki kiganiro gikoze ku mugoroba ubwo naho ubutaha mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.